Yamaye nka data, uyu muntu yabaye iki? Kamanze nawe wari byanga byakunda, wasanga ari umuntu gare kubise hasi, wenda yo ukuntu ameze. Yewe, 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 mugabo! Nabara, nabara! Manzi kuri igare, kuri igare, igare uje mugabo. Akanyagura we! Kamanzi yifashe yawe kujya. Ewe data, akoze kuvugira wagira ngo ni iby'ingurube yapfuye, wahaguruka koko. Gizo ni wowe se? Cyane njye, man. None si igare ukubise hasi? Buretse, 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 fata, fata, fata! Man, jya tuye kwa muganga we, jya tujye kwa muganga. Tuye kwa muganga, tujye kwa muganga we. Man, siko nanjye isumvuna, man. Ewe, man. None kugira wagira ngo ni iby'ingurube yapfuye, itwara ni nk'umura. Mwese mwana! Ni ibiki, Gizo? Wamfashe ukagera kwa muganga, mwana? Umva man, ntabwo kujya kwa muganga, imiti kwa muganga batanga yaraboze. Ahubwo umupasiteri nzi ukunda gusengera abantu. Warasaze! Yagusengera ugafashwa sha. Ahubwo tugiye kumureba umupasiteri. Tugende, tugende! Twagiye, tujye kumureba. Wanatsamutsara ngo wowe wagize iki? Banyita biratandamye. Byatananiye mu rukiga rwa mbogotse. Ntabwo mbizi. Sa none se wagize iki wa mutore we mwiza wanjye? Ni guca mbona mushaje wanjye. Ariko mwana, ijana ijana ryagwinjirana. Ntabwo mbizi ako mwana we. None se kumeze nk'urusambo, nkaba mbona amaguru warayahengekeye i Kigali, ubwo bivuze ngo wagiye kwiba indogobe ya rubanda baguca mutwe bakugutobeka amaguru? Aya niko ngenda. Awe, urambabariye wowe. Narenganye. Cakase wa mwana we. Umva rwose ntabwo mbizi nanjye, Imana niyo ibizi. Ako mwana yanjye, abana bantu ni abagome. Mbese ubwo wabaye? Ngenda banyita biratandamye. You don't know. You don't know why it's going on. Uri ikimuga, ni ukukuyemo rwose nanjye umugaje. Rwaga impande zivuyemo we, mpamba koko manje, ewe Warasaze! Icyo kimuga we, ariko manje. None se mutore, ibigamba ko noneho bigiye gutuma usahano byagenze gute? Ntabwo reka ndabwira akazuba hano wa mwana we, mbona nawe urahaje hansanze ukagira akazuba. Noneho se noneho bino ngibi bisigaye? Ntabwo mbizi. Njye ikintu kimbabaje sha ni amayinite ntagurishije. None se nyagahe ko nakujyanye kwa muganga nanjye bikaba birangiye, umvuye koko ibi byari birimo? Nyagukutse n'inkuba, madamu agiye kubura. Ariko Maderena kose byoreze bya madamu wo birangiye ubu kandi. Aya Maderena wenda mukunda sha. Ubu uyu mugore uyu munsi araza kundaza mubwira namuhahiraga, none birangiye akaguru kanjye kabuze. Ikuze kuko wagera nk'igitandatu. Ubu pasiteri araza ujya koko ngabisengere nyizwe koko mana Ntabwo ariwe mwabanje ubundi badusekaga ngo twaramugaye sha. Pasiteri we, pasiteri we! Twamanira sha. Pasiteri koko mana, ngigeze pasiteri we, ewe pasiteri we! Nongeye kubitera ahantu biranseka, akaguru kanjye gacika, none nabyo ntibyabaye. Nonese bene data ko muteraniye hano byagenze gute? Agahinda, pasiteri we, katugeza ahantu hano hantu koko izi karuhukira. Agahinda? Agahinda mwagatewe n'iki? Gihorere, njyewe naje kumugara. Mwene data, wowe agahinda wagatewe n'iki? Agahinda kanjye, njyewe namugaye ikibero ngiye kureba ya nkumi nyine mu bitagatepa bihita birangiriramo. Niko byagenze? Wowe byagenze gute? Rwose pasiteri, rwose ngewe kamubwira, njye naje ngiye gusambana mu rugo rw'abandi, babazanye umuhini bankubise kuko akaguru kasigayiriramo. Wowe byagenze gute? Maze ngiye kwa. Mushiki wacu we byagenze gute? Rwose pasite, kumva nagiye ahantu inzara yanyishe, nkora kubone abandi bantu. Yesu agukize. Mwebwe byagenze gute ko ndi kubona muri gushishira? Byagenze gute? Twashishe, reka nkubwire ngewe ikintu cyambayeho. Naragiye ndi kujya mu muhanda, nkora kino cyana ngo ni cyadisho kiremeye nk'umurambo w'inkoko rwose gwapfuye, ndagitwara nkijyana kwa muganga nyine ngo gishengere, kiba kimvuye impyiko we. Pasi, ngiye nkubwire rwose. Muhumure, Imana irabakiza. Umva, ngiye nkubwire, nagiye kugura ubunyobwa bw'umugore, mvuye kugucuruza amayinite rwose, none urugobo. Muhumure, mwizere Imana, mwizere Imana mwese. Don't know why it's going on. Mwizere. Muce bugufi, imitima yanyu muyoroshye nk'uko borosha amazi ari kugenda, ubundi bahita mukira. Imana, Mwami Data, wowe waremye umuntu, ibiremwa byawe, ndakwinginze kugira ngo umanure ukuboko. Ndabona bimwe byaramugaye amaguru, ibindi byamugaye amaboko. Ibyo ngibyo ngo ni icyaha cyabibateye kugira ngo babe gutyo. Ndagusaba, Imana, ndakwinginze kugira ngo umanure ikiganza cyawe cyuje ububasha. Ibiremwa byawe wiremeye, ubwo urohereza Umwuka Wera abakande, namara kubakanda bari bukire, kubera bizeye izina ryawe barakira. Mwami Imana Data, rero ndakwinginze kugira ngo Dore ibimuga ni ibimuga, ibi bimuga byose bishatse kuvuga ngo Oya, ntabwo ari ibimuga mu bana b'Imana. None niba atari ibimuga n'iki, pasite? Ntureba n'ubugome bigira. Oya, ni uko babwiye ijambo ribakomeretsa. Dore bamutangiye kuntera amabuye. Oya, babwiye ijambo ribakomeretsa. Ahubwo ca bugufi, basabe imbabazi, nawe usengere. Ugenda kunsengera hejuru, reba kiri ibinywa gifite, wagira ngo ni iby'ingurube. Oya. Batangiye kuntera amabuye ariko. Oya, ca bugufi, nawe usengere. Ca bugufi, nawe usengere. Ca bugufi, oya. Wansengera gute? Tuza, ntari tuza. Wowe ijambo ubwiye bano bana b'Imana. Urimo kumfata ngo mfukame. Oya, ca bugufi nawe ukizwe, kuko abana b'Imana ubabwiye ijambo riri kubakomeretsa, kandi nawe byakubaho. Nabo ntabwo bayobe ko ari ibimuga. Oya, nawe byakubaho. Oya, ariko Tuza, tuza. Ibi bimuga. Oya. Uhetse umuzira wowe. Haleluya, bene data. Haleluya, bene data. Reba bakoze mu gikingi. Ibinywa ibikuru. Oya, wowe, Ibimuga. wowe. Tumuri ibimuga. Wowe ahubwo ugiye kubona ibitangaza Imana igiye kubakorera aka kanya. Uremera nako Imana ukora ibyo bitangaza? Nakugurira inzoga nubakiza aba bantu. Nawe uremera ko Imana ibakorera ibitangaza? Nakugurira inzoga. Wemera ko Imana ari nyiri ibitangaza? Nakugurira umurava. Ngaho nca bugufi, noneho urebe ibitangaza Imana igiye gukora. Mwana w'Imana Data, kiza abantu, hereza ukuboko kwawe kuje ububasha, maze imbaraga zawe arizo zihita zibakiza aka kanya. Mana, ndakwinginze kugira ngo ubakize, numara kubakiza ntibazahita kugushima. Ewega data we, umwanjye wakize. Makanya. Niko wakize. Kwa kuguru wa mutipe dijambo wagira ngo ni ibiro by'ingurube nari nkwaya. Ubu nakize we. Aracyakorera, aracyakorera, Bishoboka bite ko ibimuga nabonaga hariya nako abantu Nyagasani Yesu mbabarire bashyira kuri ruriya rwego bakaba barimo no kubyina? Barakira, upfa kuba wemera Imana. Mana uragukinuka witwa Imana. Mana, nanjye nashaka. Wagira agakiza? Yego. Vuga ngo haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Wemera ko Imana ibaho? Ibaho, kuko ubu nizuye biriya bimuga n'iminwa yari yarahengana.